Halo? Halo? Uri mu rugo se ko narinje kugusura? Vieni Davide Angaruzzi. Ashe ko nkubwiye ko nje kugusuka buri murakinga. Niko ngo bimeze bite se masha ndere uko wari ugiye bimeze bite ubwo yaragiye buriye dore yambaye n'imyenda ihinduriye ntondorera Dore nawe mu ndebe narinje kumusaba nawe dore aragiye. Mvano muko bimeze bite se ko mbonye wari umukurikiye urabyara bigenze bite Nturamuhungu ndamukunda pe. Ariko nabuze ikintu nakora kugira ngo azareke kumva. Uramukunda Ndamukunda cyane. ukunda iriya mbeba Hahiye koko. Arantinya cyane. araguta asirambeba koko urambaye akona akabantu bose aho urukundo ni impumyi koko ubu umuntu umwe ngo gutana guhahera urangagiye muri siporo ubuseka gutaye bigenze bite koko Ugize ngo nzakora iki koko ngangira inama. Shava kumbeba uze twikundanira ujye ureka abantu badafite Indaya rwose hana kari agasore kadafite mu mutwe wana ni igisazi cyarasaze use umuntu ugufata kuriya koko mu gitanda aho ugize ngo mwarumva nk'ibintu ugiye kuvuga ma direke twikomerere twigende muko reka rero tugucika ubwo nta kundi ariko wanze ubitekerezeho mugakundana n'imbeba nka ziriya ugize ngo What? Jesus is Lord. Hey! Yo man. Ese bitese. Ibyo byihorera. Neza uranzo bayimbwa mwana. Ndinga ngewe. Iyo kakajama se kakandi ko cyaje kari kamwe na wa mukobwa kakirukanga ukagiye muri siporo kubera kamutiye. uzi ko ariko ma Je ntago natinya Uranzo bayimbwa gace. zikaru Umuntu azajya kabona kabone mu buntu bwo bukote ubu fose budashinga. Kagacese. Nje reka tinyicyana mani bucyana kibure wigiri n'abandi. Ntago namutima. Jini daje mani. Nje buni ndamukana gahunda sibyo? Niba namukanye gahunda yo kujya muri siporo, ni muri siporo nyine. Nawe uraza kundeba. Siporo se wenjije iki? Uza kundeba se. Siporo wenjize iki? Wese bari na kwinjiza iki? Neza bayembwa kinkwanye rero. Bayem. Akasenga inda. vugisha ukuri waramutinya uriruka Ntago natinya abakobwa. Tuzo umukobwa di. Run.